kwabushombe ngo amasomo yo kuvanga ibikomoka ku matungo mu mafunguro ya buri munsi yarafashe hagati y'ikibazo cy'isuku nke kiragenda kirushaho ukaza umurego kwa Rangwida n'urunana Nona sakuyezo genda shaka waruje kurahura ndaje gatoreka mbanze ni hagarike narengiye kuvuga ko hari ibije kutwikurizamo umwe se shaka yaza kutwikuriramo ibiki mama ni ibiki se nyine ko kuba ari ukwiganirira ni kwenye bila ni ibiki mbonye ni ibiki sibonye hehe kandi shaka muzi ukuntu musarano meze do urapanze imyanda hejuru yindi mama ntago wari rwose wagira ngo ni amase y'inka ariko si umwana yanjye kuko bari abana ba Pascal n'uriya mugore we nzabagenze nti koko mana yanjye none se burani bo bangije umusorane bigeze hariya nye faye uzi ko mbuze nawo mpagarara nihagarika nkagarukira aho ngaho eh na abana babo yewe bafite utwana hariya ntago tuzi kujya mu musorane neza ariko narakubwiye byose wanga kunyumva mama biriya byose ni wowe ubitera byose ni njyewe ejo ntabwo njyewe nabihanangije nkabwira ngo bajye bakora isuku ngo hanyuma bitume mu musarane neza ahubwo ntabwo bumva bajya ngo bariye intumva none se ubwo bizarangira bite wumva mubabwira nti bumve mama uzi ko naringize mwanyezi nta gisukura umusarane ubwo se ugira ngo ejo sinaye nawe ukoze cyakora umuntu yagira ngo umaze nk'ukwezi udasukurwa pe ariko ibyo ni ibiki muri none ureye ikibabaje mama no kubikutabayujujeho mama guhera ubu sinzongera gukora uriya musarane Nese urashaka ko ari njye uzajya gukoranye? Utagukora. Wowe na Pascal n'umugore we. Muzitore muzajya gukora kuko rwose sinzongera gukorera bari yabana. Umva. Sinzasubira kandi ndaguhakaniye. N'ukuri ntabwo nzongera gusukura abanduza ibyo nabivamo. Agiye wihangana ariko nihangana iki? Nyamiri mutwe twabikubwiye mama. Nuko wanze kutwumva rwose. Dore umugiye kurwara imiswi n'izindi ndwara zituruka ku mwanda kubera kutumva kwawe. Ariko se kuvuga imiswi zoroheje shaka ko na macinya nitutareba nabizazira ngo muraje somuta ariko navuga ngo nzashaka iwanje aho njya narabivuze naramasa mara mama ushatse wahindura imyumvire sendihurira ese Stefa yee uri ugiye gera hirya ntanye ngayera hangaha izwaga kuba nka sasa batwa tukarangije ra Kankwazi se yatetse ubugari n'inyama urashaka kumusanga ngo umujye gusangira ibya saa sita ariko nawe ye iwacu usubwira ngo inyama cyangwa amafi n'ibindi bikomoka ku matungo biracyari imboneka rimwe sha uburyo baziteka rwose ntagomba gutaha ntarwiyambitse ngo ngiye kurya inyama mba kwerarira ko abagabo b'inyarurembo ye ubu uzi ugiye kumbwira ko urya inyama n'amafi buri munsi bushoboka oya simba irya buri munsi ariko iyo naziriye nyine ngifi cyangwa nkanywa amata cyangwa se tugateka indagara icy'ingenzi ni uko tudashobora kurenza icyumweru tudafashe ifunguro ririho igikomoka ku matungo rwose none se ukaba wirukanswa n'iki gituma ushaka ko duhushura ngo dutaheka yewe eh abasore n'inkumi binahangaye bashatse kubyutsa ya club y'urubyiruko yo munsi w'umunyinya eh yewe rero turi mu myiteguro rwose yo kuyifungura ku mugaragaro ugera nebe gutwara umwanya Yewe gitefano warwaje kare rwose birantu byancisha ati. Eh Stefan. Eh? Urafashwe gacibwa matwi. Bigenze biteze kandi. Ko nangi Stefano maze kuwarwa makuru. To. Eh. Turengure ya mucuti wawe Nadine. Akanda banza rwaje kurema. Nobandi yamaze kumbona rero ntaho nkigiye. Reka nkinyere mpagare nawe. Waramutse Stefan. Naramutse gina. Ariko nade reka nkubaze bakumbaburiyeho barakuntereje ikintu cakaho ni iki cyo wa mugore we ariko se ubwo ko buri gihe turaduhura ruri hasi ruri hejuru nk'abatarabyaranye koko Stefa tuje kumva ikinzanye ko ari gukora amahoro n'urukundo atari ntambara ste koko reka tujye ku ruhande gake nyine ubwire uko bimeze rega buryo urukundo ni rwiza urumva ikinzanye Nanjye ko kugira wa mugabo twaguze umurimo. Ari iki kikubaza se nyine ntimwaguze byarangiye? Reka da. Yaje barashaka ko muri cyangwa ngo tukajya gukora ihererekanya y'ubutaka kandi mu byukuri abizi ko ntacyo mfite. Ubu rero nanjye ngo rwose nkwingenge ukimwe. Nimushyire turangizanye rwose amahoro. Ndakwinyize ste, sheri, papa w'umwana wanjye. Ndakwinginze ntumpemukire.
Ese nibyo. Nibyo ngibyo. Niba ari byacyangombwa cyahari rwose byo ntugire ikibazo turaza kubivugana. Ubaretse se tukabivuga n'ubu ngubu. Ukakima nkigendera nka kimushira. Nuko hamereye nabi Steph. Kose turabivuganira ngaha se. Niyo twajya mu rugo se tukaruka tubivugana hari ikibazo. Ubonde mu kazi rero kandi ntabwo nagata. None se Steph, uraza mu rugo nimugoroba nkwitegure. Oya nawe injira pasika injira rwose urebe uko bimeze ninjiye kandi narebye mukecuru none se gutereraho akajisho rimwe ubabonye iki twabibonye mukecuru nuko uri by'abana bakoze sibyo ibikuta se nabyo mwabirebye cyangwa mwirebeye amacukiro abana baterekanze hejuru y'umusarane ngiyewe hose nahabonye kandi mu byukuri ntabwo ari byo hari umunsi ntababwira umwanda w'abana banyu singa ushaka koko mukambwira ngo muri kubikurikirana nibyo ariko noneho ubu tugiye kubyitaho by'umwihariko humura ntuzongera gusanga bimeze bityo njewe rero umwanzuro nabufashe sinzi niba umugore wawe yarabikubwiye umwanzuro ujyanye n'iki se n'ikibazo cy'umwanda wanyu umugore wawe namubwiye ko nibikomeza gutya ko nzabirukana mukajya gushaka ahandi hantu ho kuba umubyizi mumpa ntabwo nawugereranya n'ingaruka zizaturuka ku mwanda ungana gutya ntabwo bishoboka oya ni ukuri wivuga kutwirukana mukecu ni wewe wenyine dufite utwirukanye ntitwabona ahandi twerekeza ni ukuri none se ubwo ngubwo murumva ngenzi ihanganira kurwara amacinyamyambi ngo nuko mudafite aho mujya kuba ariko abantu bariga bagafata kandi bagahinduka none se ntitukwemere ko tugiye kubihindura mukecu buri munsi ndabinginga ntinyabona abana bakuze mubigishe kujya mu musarane bakaboneza imbere abatoya aho bitumye mu bakuriho ariko mutishwi ntabwo mwumva murabona amaherezo azaba ya ariko twaragerageje none se ntubona ko bawitumye hejuru bagerageza kuboneza mu mwobo bizagenda biza gake gake babimenyera ikindi kandi mubashakira ikintu cyo ibintu byo kwihanaguza reba uko inkuta zabaye kubera kwikurutaho mukecu impapuro z'isuku ukuntu zihenda koko kwa pasika arapaga surumva twazigondera ni ngombwa se ko mujya gushaka impapuro zo mu ruganda ntabwo mwabashakira ibindi bintu byo kwihanaguza oya rata tuzabikemura mukecu ntugire ikibazo rwose umva mukobwa agenda uzana ijerekani y'amazi rwose tugende tuva aha tunahakoze umva ni inkuta zose mu zose yego sinzongeye kubona akantu na kamwe ku nkuta turabikora Kintu kiraboneka ko inzara imeze nabi kane ukagira ngo wiyubunga rutetse cyangwa wozaga amasahani Nkwishogoza w'umwana kane niba natembere namaze gira vuba vuba ahubwo nirire Nuko yo nanjye nuze kuma amategeko aha ngo ningire vuba icongaho ntunganye ibyo ndimo nibirangira urahuye Ariko uyumvamo iki wa mugingaho tuzajya mu mitsi twumvuye mezu ndi Nta mwanya wo kurwana rwose nabona cyakora wowe wirirwa ubunga ugatawuje kugabuza uzashaka undi meze nkawe mu Rwanda numvaga wiyemera nkagira ngo nuzi kuri ka rya rugo kumbe nawe uriyizi ko ntacyo uri cyo hano ariko nubwo ndi ariko sindi uwiwanyu hanyuma se hano uri ni iwanyu wowe se ni iwanyu ni kwa marume we ndekurase winyifatisha nari ngatangayeho hakirwa atari mu mayo uze gutwaye ikize ahirwa uzibonera ariko se ubwo we nka Philip atashya kumvira nuka amayoga umubwira ko yanywereye kunywa inzoga se ni icyaha nawe namuhawe singiye icupa se nayizanye umva wambwiye rero cyo nzi ko utwo tugambo uri kwivugisha Philip aje cyangwa Budensiyani wadusubiramo ibaza ariko ukuntu nkanga ukanganyisha Budensiyani Budensiyani se ni igiki hano mu rugo kwa marume ngo Budensiyani iki Cedri ndahira ko yamenye yose akesha utayaririsha uzabaze mwana nakijya gikambwa umusaza Cedo narabikubwiye ndi hasi da kuri nyarurembo ntacyo yaza mbwira rero umva ibyo abera kuri hano ushaka kwasare cyangwa ubireke gusa icyo nzi neza nuko gusa igihe urimo uragaragaza aho ngaho atazatuma umara kabiri mu rugo rwa Philip rekana na Philip wanaho uguze ngo usomye kumumanura jipo twese twigira amafuri ngo unsomye kuki inzoga ndimo kunywa niko yitwa umuntu asomaho inamimwe ijipo ikimanura kandi byaba ari fresh mwana twigiye amahayi twembe dore n'ubundi tuba twasigaye twenyine kandi ibi bipeti byaganza ntibyashona mva n'ikindi gihe Cedric utazashaka se kumenyera nakubwiye ngo hano mazanwa no gukora gusa ibyo bindi rwose ubishyire kure njyene simbirimo uranyimva neza aho ngaho ariko haracyari umwanda di umva dona karame nicyo kibuye mukigizeyo ku buryo hasigara imbuga yitamba
cyangwa biriya byatsi tubyihorere ameza abayobozi tuzayatere hano sibyo noneho muri biriya byatsi abaturage batazabona intebe zo kwicara abariho bo bazicara ngira ngo sarongo muzaburaho yicara intebe zose zizaba kwiri ubwo twabona intebe zikwiriye abantu bose bazaza aha ngaha koko ibintu byacu birimo umugisha bushoko urusengero rwemeye kuzadutiza intebe zose uko zizakenerwa niba ari z'urusengero zo ni nyinshi nitwaziciramo ngo tuzimashye mbega ibintu byiza we ndumva butinze gucyape umva hari nindi nkuru nziza mbafitiye inkuru nziza nawe nanga kuzihererana tubwirize umurenge umaze kumenya ko nabantu bo mu karere bazaza banyemereye ko bazadufasha kutubonera amazi y'abayobozi bakaduha n'imodoka ndetse na sonorizasiyo yamaye bega byiza we uravuze ngo ubwo tuzadufite n'ibyuma by'umuziki rero utiki jane yaba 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 ngabure naho mushome ndirimbye indirimbo yange ivumbi rigatumuka yewe sha mugira vuba tumare gutegura hano ubundi dutegura kanama kugira ngo rwose tujye mu nzindi gahunda ibintu twabishyize ku murongo cyakora nibishye ariko nibyo nye murana kare twebwe turi ku ruhembe rwo gutegura ibi bintu twebwe ubwacu tutiteguye nibindi byose byapfa nkubu ntituramenya nganyese zakurikirana ibiki nyera neza zabashinzwe iki ese bashomba zadufasha iki ibintu nibyo nabariye bose nyine bari abasore bose ahubwo se we ko tutaragenda uzavuga ijambo mu izina ry'urubyiruko rwa Nyarurembo ijambo ryo nzarivuga cyane cyane ko giye bushombe Maria Vianney Vision Even Even umanzwe cyamamare papa Obama na kireri basanzwe banze oya bushoya reka ijambo ryuhagarariye urubyiruko izavugwe n'urubyiruko rundi nge natanga itegeza ko Felicia nazavuga cyangwa nyese nibyo nyese yavugaga ati turangize ibiturimo by'amasuku twicare hamwe nyine tunoze gahunda y'ejo tunayisangize bagenzi bacu kuri group ya WhatsApp mumva ari cyo bitwaye oya ntacyo bitwaye da ibyo muvuze byose nibyo gusa uko bimeze kose n'abandi mubabwire bazinduke sibyo tuzinduke dukeye dusa neza abantu bagomba gukira turi hamwe kandi nakavuye dufite ku buryo abantu babona ko turi ku murongo sibyo we sedri bite byawe subira n'isinzira rero mama horo usura cyafite ibitotsi n'igihe wasinziriye kane sedri rwose yumura mu karikani ruhukire ese undeho wagiye kuryama kandeko reka reka nta nigi ryama kuma use baganza baryama nange nka ryama kweri ibyo bininga byawe rero bijyane hi reka nge utari yo nihukire sibyo waruhutse bihagije bana reka tuganire ubundi tuzajya dusigarana mu rugo twirirwe turebana nk'aho turi abapadiri n'ababikira abapadiri n'abamasi yase birindwi bararebana nyine ni baba bari aho ngaho nta wagira icyo amarira undi wese ushaka kumumara iki kandi kumara nawe ntacyo bimariye ntawe icyo umumarira se kane nk'ubwo wigiye hirya tukaba turyamanye ugira ngo nihari icyo twamarirana mva imbere nigiye mu kazi n'ubundi urankanguye akazi kahise ko abana babaryamishije basinziriye ukaba watetse byahiye ikindi ukora ni igiki hanyuma rero nyakuru mamembera kuryamisha abana no guteka gusa kihorere wana nibaza ndakuvuganira ko imirimo yakubanye myinshi igihe nisohokeye Cedric nawe uvugizi bwawe nshaka humura niba ufite ubwoba ndagufasha tugire vuba ariko uburetse gusohoka tubanze twiganirire ariko ndaganira iki nawe ampaye umwanya nkigendera ariko ubwo wowe n'ubyumva nk'umuntu mukuru mbese nyine turi ko twigenza nk'inkumi n'umusore twasigaye mu rugo twenyine Cedric bisa nigende n'ukazana imikino y'abahazi se nyine ushatse gushyira imbaraga se ubwo rero nanjye ngiye kuzikoresha ninzi kurusha urahamwe gahagurozi wanjye gera bisa nigendere ibyo nizeye imana yamwe n'ububira cyangwa icyana none wagira ngo usubire muri amafuti yawe Cedric ndahafunze kandi Cedric ngiye ndakwereka ndahafunze n'imfunguzo ngize urasohoka hano ari uko umpaye kandi Cedric ngiye urambona Cedric nkubwiza ukuri rero mu banganzi we n'urimo ngiye kubera gatatu wakimwe cyangwa ubarekane ngundi we Cedric rihe aha ubu rero tugiye kureba imbwa n'umugabo nanye nakokinze kandi munda yange iyo nayikokinze sinayisubiza nitashe kane kugigerageza arakikura mate ntuzacikwe n'ikinamico runana y'ubutaha ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango urunana development communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze mukayikurikira kuri radio dis ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo urunana official maze ugatanga n'ibitekerezo uramutse kandi ufite ikibazo igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783
18 10 64. Mushobora kandi kunyisa ubutumwa bwanyu kuri page yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo urunana. Dusubikiye ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.